Nikayucha ne mu kiganiro cy'uyu munsi nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza aho uherereye hose muri kumwe na Natasha Kiza nk'uko bisanzwe. Uyu munsi rero ndagira ngo nganirize abasore mbaha tips enye zikora cyane niba ushaka kugira ngo umukobwa murimo murakundana mu by'ukuri aguhoze mu bitekerezo akwifuze umunsi ku wundi. Niki ushobora kuba wakora kugira ngo ibyo bintu mu by'ukuri bikore? Niba uri mushyashya ntugende udakoze subscribe kuri channel yacu kuko tubagezaho ibintu byinshi bitandukanye kandi byubaka sosiyete. Niba rero ukunze video y'uyu munsi ntugende utayisharinze kuri WhatsApp yawe, ikindi wisharinge kuri Facebook, social media zawe, message ahantu hose hashoboka biramfasha cyane. Ikintu cya mbere hano wakora ni iki? Reka uyu mukobwa yicare aho ari niba azi neza ko muri mu rukundo, azi neza yuko ntaho ugiye, ntabwo ugiye kumuca inyuma, ariko gerageza niba ushaka kugira ngo agukunde by'ukuri, gerageza umwime umwanya wawe ho gatoya. Iyi ni trick ikora cyane iyo uri umusore ushaka kugira ngo umukobwa akwirukanyeho mu by'ukuri avuge ati my god yagiye he ko ntari kumubona, nuko umuha uwo mwanya we bwite nk'umwigaragaze umunsi ku wundi. Iyo umukobwa rero ukeneye yuko agukunda cyane mu by'ukuri, wirinda kuba preza buri munsi nkaho uri ku ntebe y'ishuri umwigaragariza umunsi ku wundi. Iyo umuhaye akanya ke akicara akagushakisha ahantu hose akakubura, mu by'ukuri nicyo kintu cya mbere navuga yuko gituma uyu mukobwa yibaza ati ari hehe ko ntari kumubona, bigatuma gukumbura cyangwa se bigatuma akwifuza cyane kuko wamuhaye wa mwanya wo kugira ngo abitekerezeho akubure yumve yuko nawe ari gukora akazi kenshi cyane. Mwicishe amatsiko utamweretse yuko umukunda cyane. Guys, iki ni ikintu gikora cyane iyo uri mu rukundo n'umukobwa mu by'ukuri uzi neza yuko ibintu byanyu bigeze ahantu haryoshye cyane. Guys, reka uyu mukobwa umwicishe amatsiko. Natanga uruhe rugero hano kugira ngo byumvikane neza. Niba muri kumwe nawe ntiwihutire guhita umubwira uti ndagukunda ako kanya, you know, ariko ibikorwa byawe cyangwa se amagambo yawe cyangwa se indoro yawe cyangwa se ikintu umubyiye kimuhishurire yuko mu by'ukuri uri serie kandi hari ikintu umushakaho mu by'ukuri, niba hari urukundo ukeneye kugira ngo ubane n'uwo mukobwa, ariko utabimweruriye ako kanya mwicisha amatsiko. Rero urugero wamubwira ati ariko ndabona iyo ndoro yawe ko mbona isa nkaho hari ikintu ushaka kugira ngo umbwire, umwaba mwicaranye cyangwa se muri kuganira ugatangira uti ariko ko mbona ubwiza bwawe nta wundi muntu nari nabonaho kuva nabaho muri iyi si. Iri jambo kurikoresha gutya umukobwa ntabwo umubwiye mu by'ukuri uko umukunda, ariko iryo jambo umubwiye iyo fraze ukoresheje hari ikintu ushaka kugira ngo imwerurire. So icyo ni ikintu kibatira cyane, navuga yuko niyo yataha iwabo mu by'ukuri mu bitekerezo by'ayo magambo uba wamubwiye cyangwa se uburyo uba wamuvugishije, uburyo uba wamukeya, uba wamuhaye, wamweretse, mu by'ukuri ni ibintu byiza cyane bimutera ayo matsiko, bigatuma akora cyane kugira ngo nawe ejo cyangwa ejo bundi azabe ari iruhande rwawe. Ikindi kintu hano, niba uri umuntu ukunda kumutextinga cyane cyangwa se kumuhamagara cyane, gerageza ubigabanye mu by'ukuri nibura 50%. Niba wahamagaraga mu gitondo saa sita nimugoroba, ni byiza kuvugisha abakunzi banyu, ariko kano kanya turashaka kugira ngo turebe uburyo watuma uyu mukobwa aba mu bitekerezo, uba mu bitekerezo bye 100%. So nta kindi rero ukora niba umuhamagara buri munsi, niba umwereka care nyinshi cyane mu by'ukuri abakeneye kugira ngo nawe abone espace yo kugira ngo agutekerezeho. Niba wamuhamagara gase cyangwa ukabona umuguye hako kanya, donc mukaba muri kumwe umunota ku wundi, ntago bizatuma abona wa mwanya wo kuvuga ati ndamukumbuye, kuko murahorana everyday. So niba ushaka rero kugira ngo uyu mukobwa mu by'ukuri agufata ushyire mu bitekerezo bye mu mutima we, nuko ibintu byo guhamagara cyane cyangwa se gutextinga cyane bigabanyukaho gatoya nibura 50%.
noneho mu gihe umuhamagaye cyangwa se mu gihe umutextinze abyakire asa nkaho yari agukumbuye cyane, kuko ni ibintu yari amenyereye cyane. Ariko mu gihe ubigabanyije, mu gihe atangiye kubona bikeya bikeya, ibi bizajya bituma mu gihe bimugezeho abyakirana urugwiro rwinshi. Yibaza ati uyu muntu yari ari hehe, byamugendekeye gute? Iki ni ikintu gikora cyane iyo ugikoreye umukobwa. Ikindi kintu cya nyuma rero ni iki? Mu gihe wamuhaye iyo distance ho gatoya, mu gihe wa text message wazigendesheje buhoro, kano kanya noneho garuka muri uwo mubano, cyangwa se maze iminsi ibiri cyangwa itatu mutabonanye, uragarutse, garuka umwereka yuko mu by'ukuri waruhuze cyane, wari uri mu kazi se, wari ufite ibintu byinshi waruhugiyemo, ariko noneho urabonetse kubwe, urabonetse kubera yuko wari umukumbuye nawe. Ugarukane za mbaraga wari ufite mbere mu gihe wari umaze iminsi tari kugaragara, ariko noneho ugarukane umwete, umubwire uti nari ngukumbuye, ya nari ndi mu bintu byinshi, ariko nizere yuko nawe aho wari uri wari umeze neza. So, ibi bizatuma mu by'ukuri nabyo byiyongera, kuko kwa kwiheba kwe, kwa kumva akubuze, kwa gutekereza kwinshi avuga ati byamugendekeye gute, noneho uragarutse, ugarukanye urugwiro, ugarukanye imbaraga nyinshi mu rukundo. So, ibi nabyo ni ibintu bizamwereka yuko voilà, uyu muntu anyitayeho. Aha nakongeraho, iki ni ikintu ukora iyo uzi neza mu by'ukuri uyu muntu muri mu rukundo nawe ijana ku ijana, ariko ushaka kugira ngo yongeremo ikirungo, habemo ikintu kiyongera. Ntabwo ari nka ba bantu muhura nabo iminsi ibiri cyangwa itatu mutangira ukore strategy nk'izi ngizi. Ni umuntu muba muziranye, ariko mu by'ukuri ushaka kugira ngo urukundo rwanyu rwiyongere cyane muri uwo mubano wanyu. Ni ibyo ngibyo rero ibintu bine narimba teguriye uyu munsi. Ikintu cya mbere ugomba gukora ni uko ugomba kuburaho gatoya akibaza ati uyu muntu wanjye ari hehe. Ikindi kintu cya kabiri ugomba gukora ni uko ugabanya message cyangwa se text messages umwohereza cyangwa se appel, ugatuma yibaza ati uyu muntu wanjye kuki atari kumpamagara, kuki atari kumvugisha nk'uko byari bimeze, byagenze gute? Niba akuhamagaye se cyangwa akagutextinga, fata umwanya uhagije wo kudahita umusubiza. Niba yakwandikiye saa mbiri, gerageza unamusubize na saa yine cyangwa se saa tanu. Iki ni ikintu kizatuma yibaza ati byagenze gute, kubera iki uyu muntu mbona atari kunyitaho nk'uko byari bimeze? So, icyo ni ikintu gituma yiyongera curiosity yo kugira ngo akumenye. Niba wagendaga iwabo umunsi ku wundi, gerageza nabyo ubigabanye kugira ngo absence yawe mu by'ukuri ayibone, yijye kugukumbura, yijye kumenya akamaro kawe muri urwo rukundo. Ya ibyo ni ibintu byiza cyane, nabyo byagufasha kugira ngo umukobwa agushyire mu bitekerezo bye, aguhoze ku mutima umunsi ku wundi, akwifuze bimwe bidasanzwe. Ikindi, mwicisha amatsiko ariko utamweretse yuko umwitayeho nk'uko bisanzwe. Mu by'ukuri ahangaha wamwereka yuko umukunda mu bikorwa, muri body language yawe, ibyo ubumugaragariza muri kumwe nawe, akabibona yuko umukunze. Ariko kugira ngo uhite werura ku kanya yuko umukunda, ya bikagutwara umwanya munini, kuko ushaka kugira ngo ubone yuko mu gihe ubivuze mu by'ukuri bizabe bifite imbaraga nyinshi zigize icyo zimaze muri urwo rukundo rwanyu. Ikindi cya nyuma, mugarukire mu by'ukuri umwereka yuko noneho umwitayeho. Icyo ni ikintu step ya nyuma ugomba gukora. Niba wabuze iyo minsi ibiri itatu ine ukagaruka, cyangwa se amasaha makeya utamwandikira, nibyo ngibyo rero nabateguriye uyu munsi. Ibintu ushobora gukora bine bikagufasha mu by'ukuri gutuma umukunzi wawe w'umukobwa aguhoza mu bitekerezo, umukunzi wawe agukunda umunsi ku wundi, akakwifuza bimwe bidasanzwe. Nawe utaha rero, Imana ibarinde aho muri hose. Cha cha, bye bye.